nawe abikunze. So ntago nigeze muhatiriza kuba umusilamu n'ubwe wabyishe wabikunze abyishyiramo. Ubundi twabanye atari umusilamu nsari bisanzwe akajya gusenga mu badivantiste. Nika papa ida binyibwirira. Nese uwo munsi watahanye nimero yagusabye nimero? Oya. Ako kuko yarayifite yarari mu bahemba. Niyo yampembeyeho yarayifite. Ubwo nimero yarayisigaye. Bwa mbere aguhamagara bitajyanye n'akazi. Yakubwiye ngo iki? Nubundi yampamagariye akazi. Ari unyihamagariye noneho. Ko ari filime nyine ashaka ko dukorana. Urukundo rwaje kuzamo gute? Niho washakaga. Nawe niho nshaka. Nk'uko izindi nkundo umukobwa nta detaye atanga nyibwirira papa yidi urukundo rwaje kuzamo gute ngira ngo wenda ntago nyine ari ibintu bigoye cyane ni kwa kundi nyine abantu baba bakorana babana mu kazi ka buri munsi. The Choice Live. Katugaruke rero hano muri studio nubundi ndacyafite abatumirwa batandukanye nkuko nabibabwiye. Tusubire muri cinema ho gato straight. Musa abantu bakunda filime koko. Naba bazaniye yewe gawe. Naba bazaniye abantu bakunda filime. Uyu munsi muraza kwitwaza iki noneho. Ko nabazanye. Dufite umwe mu bagabo nabo bamaze kumenyekana cyane muri cinema. Ariko nagucaka ko muri bumufore kubera ko ari kumwe n'umugore nagiye kuvuga umukobwa ntibuka yuko umugore nako umukobwa nta ubaho buriya ngo abakobwa bose ni abagore bose si abakobwa ibibazo bitera abagore bose oya abakobwa bose ni abagore ariko abagore bose oke sinzi ibyari byo ubwo muraza kumfasha kubisobanukirwa. Ariko icyo nzi icyo nuko mu Rwanda ashobora kuba nta bakobwa bahari. Dore bijya gushya bageze gutya bafata ministeri yari y'umwari n'umutegarugori baba barayihinduriye baba yise ngo ni y'abagore. Wazajya ubaza abakobwa uti se namwe irira bareba tira tura ko nta bakobwa se bavuga bati ko ari y'abagore aterega buriya iyo babaje igitsina nyine ni gore. Nta gitsina kobwa kibaho ni gore. Ubu noneho byarahindutse ngira ngo bose bagiye mu muryango iyo ministeri y'abagore nta ikibaho. Mukirire wiriya kanzu turebe umuntu umufora sha ne mumumenye uyu munsi ndakanda akanyenyeri dore ko kuba i Kigali butakwira udakanze akanyenyeri ngiye kugakanda pe umuntu uri bumumenye. Shawe munsi ndagakanda pe uyu mukobwa ninde umuzi umpereze iyo telefoni ninde uzi uyu mukobwa ko ndagakanda akanyenyeri ariko uririmba neza iriya ndirimbo uheruka gusohora mbere y'uko tunahuho narayikunze kabisa hari ahantu noneho wageze urazamukura hogoza ndayumva ndavuga ntimpano zibaho koko ariko iriya ndirimbo buriya ntiyaguhenze cyane wowe nta kibazo nushaka kuba unsubiza twaba twivugana iriya ndirimbo ntiyaguhenze cyane ko ndayireba nka ariko roro hari harimo abakobwa mbega ibintu bari bambaye ni beza koko mbega indirimbo uyu nguyu ati ni bwiza namumenye uyu nguyu ati ni mitsutsu namufoye uyu nguyu nawe ati uwo ni mutoni wo muri Seburikoko uyu nguyu ati ni Marina dore yasohoye n'akaririmbo gashya undi ati ni Fabiola yagarutse muri sinema undi ati nitwa Gilbert ni bwiza nguye ati uwo nguwo ni Ariakuru kuru sararirimbara kawenda niba aririmba ntizisohoke abaririmbira abantu batamwumva uyu nguye ati ni Divine ubyina wa wundi ukundana na ntuza na Jojo Breeze Divine yayambariye sitire ra
yuruzamure ho gato barebe niba ari muremure gutya bigeza ha divine ari kiriya ndirimbo wareze tukazayikorera remix ukama collab zayigo aisa byemera walaye wingo ati uwo ni Aisha uwundi ati ni Fabiola uwingo ati ni Aline sano uwundi ati ni Knowless dore atangiye kwifata nk'aba mama noneho yambaye neza uwundi yifataga nk'iki koko uwundi ati uwo ni Marina uwingo yashyizeho na nimero ya momo ngo yatsindi yawe ngo ni Knowless muyanyohereze uyu ati umuntu ni ari akuru kabisa mine ako ako nawe usigaye utakisiga inzara muri ya video wari aya marangi ni izo wari bagutereho cyane izo wari wasingishije kuri munsi mbona ntayo ufite ra ko abaye na tireri nari naziteyeho ariko uyu munsi nazikuyeho uyu munsi wazikuyeho yego ubwo wari wagiye gusenga ahari yego ni ku cyumweru bagera gutagusha abakirisito yego uyu nguyu ati mwiriwe uwo ni Ndedi Kimironko uwo ni Fabiola uyu nguyu ati Rosine ni muntu kira Eva sha Jabananiye kabisa Jabananiye mwese yongo ati ni Sheri wa Jojo Eva njiro kwandika ngo Noresi cyane imitsutsu yize umukobwa mahe yongo ati uwo ni Rosa mahe Rosa kandi bakaba bamwangira iki Rosa sakora iki sha muzamure ntari bi amashyi menshi cyane kuri Noresi butera kaci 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 ariko genda Noresi usa neza waje kuba Rosa gute ntabwo ari wenyine rero ari kumwe n'umufasha we tubaye ikaze muri studio za Isibo TV murakoze cyane papa idi umvishe ukuntu tunye umugore wanjye abeshya kuri televiziyo yari ari kwa kitinga abakinnyi ba filime niko babaye ubwo turavana umuhembye rero hari ikibazo se wenda nshobora kutamuhemba amafaranga nkamuhemba ibindi bikanatubabaza ibyo byambabaza ko numva twabirwanira ndetse urumva nyine ibihembo atari wowe uri kubyisabira baravuga ngo abasore ubundi bajya kwishakira ibibazo ngo umukecuru urumva aba yicariye mu rugo bakubona nk'akantu karahanutse kamukubise mu mutwe karamuhitanye ariko abasore ibibazo barabyihigira uva hano ukatsa imodoka ugakata ukazenguruka bakayakuba ko ngo umuriga ngo yagonze igiti ngo ngo igisenye uwo igisenye yajyaga he koko hari abaye iki abasore rero ibibazo barabyikururira nawe urumva ko wenda wari ugiye kuba nk'igikoba uri kumbwira ngo mpembe umugore wawe wikururira amakara ibihembo byanjye hari igihe byaba ibibazo witwa Rosa se koko uwo muntu umuhembe witwa Rosa yego Rosa ni izina ryawe bwite cyane iryo muri filime iryo muri filime ko hari abavuze ko hari n'uwundi wavuze ko ngo niba ngo ari perire ngo niba ari peri aho banza ari peri bashaka kuvuga hari umuntu ujya kwita wavuze ibintu bijya kumera gutyo ukina witwa Rosa izina ryawe bwite ni irihe Umulisa Yvette Husna uriya yakisha uwagikoze n'uyu nguyu namubonye nimero ye ndamukandira akanyenyeri ikibazo sinavuze n'umubare wayo muha wose ndamwoherereza kaye koko ku rumva agahinda kanyica ubwo uramuha ayo wamuteganyirije ayo wamuteganyirije ikibazo buriya kwemera amafaranga biroro ariko kuyatanga utayamuha uzambwire ngiye nyamuye wowe wayamwihera nta kibazo amugandi urumva ko ari umufana ubwo rero tutiriwe twigora mukandira akanyenyeri noneho ayo umwoherereza ngenda yakuba kabiri
ayo mwoherereza gye ndayakuba kabiri turabikora ikiganiro n'ikirangira urabyemeye ayamuhe cyane ubundi se amafaranga uramuha nayawe cyangwa nayo umugabo ngiye ubwo nayamuhaye ubwo ngiye nayo umugabo ubugabye imitungo itari yawe wapi imitungo yanjye afitemo 50 ku ijana ni 50-50 ni 50-50 nta yakoreye hari iyo biba ngombwa ko yakorera nta yakoreye nta yakorera nta yacu twese noneho hari akantu bajya bavuga ngo amafaranga y'umugabo aba ari ayanyu mwembe ariko ay'umugore aba ari aye cyane niko biba bimeze ayanjye nta nubwo yamenya aho yanyuze ariko aye nyine agomba kuyazana akanasobanura icyo yakoze cyane nka data twese hari umusore w'inshuti yanjye uba muri amerika yansobanuriye ukuntu ngo umugore we ajya amuhara ijana kandi ari we wayakoreye nuvuga nti agahinda ntikica kuko kagira mubi urayimuha da ubu iyo hagize ifaranga rigenda utazi aho ryagiye arasobanura cyane ariko iyo yakoreye ntabwo nirirwa mbaza ngo yagiye hehe oya siko abagabo bagira gahunda nyinshi ko ari n'igihe ajya mu bandi bagabo akaba yagura n'agacupa ibyo ngibyo ntago ajya bijyamo banzi ko icyo yakoresheje cyose ari umumaro niyo mpamvu rero abimbwira arabikubwira ese uriya muntu turamwoherereza cyane brag kubera ko impamvu ngembe bajije turashaka kumenya niba dutanga ku yanyu cyangwa niba dutanga ku yawe oya turamwohereza n'ubundi afite nimero ze uzane tumuremere rwose kubera ko urumva wabajijishije urabajijisha we arabifoye uzi ngo ni umufana ukomeye aramukurikirana agomba kuyakuba kabiri urakuba kabiri ibyo bintu ugiye kunkorera ari byo koko niwe wabivuze reka dushyirishe nta kazi kawe n'umwoherereza ayo ntafite ubwo nta kazi kawe aba bantu rero murimo kubona hano ntago ari muri filime no mu buzima busanzwe ni umugabo n'umugore cyane ariko rero uyu akitwa Rose ukitwa papa iti ubwo ni amazina abantu bazi umuntu agasigara yibaza ngo se idi ni umwana wanyu cyangwa n'uwo wabyaye ahandi idi amubereye mukase ubwo ni muri filime amubereye mukase mu buzima busanzwe nta mwana witwa Idi dufite mufite uwitwa gute dufite uwitwa Gania na Tania Gania na Tania bose ni abakobwa yego ko numva amazina yabo se atari mu musigiti kandi nareba imyambaro hano amazina yabo ni mu musigiti byose ni icyarabu amazina yabo ni icyarabu nibyo ni amazina y'abayisilamu yesi Tania Gania cyangwa se Gania ni icyarabu numvaga ribuze kumva ibintu bya Amina Samira ayo ni aya kera tuba turi kubita amazina agezweho muri apudetingi yego kapora si de kapo si de awutifiti nese byaje kugenda gute hiro kugira ngo uzane umugore wawe muri sinema byagenze gute urumva twamenyanye n'ubundi abikunda kandi anabikora ariko muri bwa buryo bwo gutangira nyine noneho tumaze kubana rero urumva hari aho ubushobozi bwanjye nanjye bwari bumaze kugera noneho biba ngombwa yuko yinjira muri sinema ariko ntabwo ari igihe wamukasitinze yakasitinzwe na Clapton niwe wamukasitinze urumva hari filime yamubonyemo abona azi gukina ahitamo kumukasitinga nyine ubwo ntabwo yagendeye ko ari umugore wawe urumva nabyo birimo ariko yagendeye cyane kuba azi gukina kubera ko Clapton ubushize muri kumwe aratubwiye ati uyu nguyu papa idi mubona ati ni umuntu umfasha cyane muri filime zanjye ntahari arandika akayobora ibintu byose akagera gute yagaruka birangiye akaza byarangiye ubwo ntabwo ari akantu k'agakene wabo yashyizemo
Oya. Wabonaga nawe iyo roro yikwiye. Nari nyikwiye. Iyo kuba mukatse w'umuntu. Oya ruhindukira ari kureba umugabo wawe hari ukuntu wamurebaga mukanya. Abantu ntago babibonye yari arimo ari wenyine. Iyo ruhindukira umure nk'ukuntu wamurebaga. Oya pe. Ntago wabishobora. Kubera ubivuze sinabishobora. Ari agacerenji tujya tugera hano tujya tunagakoresha no ku mafoto tugashyiramo abantu nka gutya nka kapo tukabaza abadukurikiye ngo mubona arinde uruyoboye tukabaza ngo murabona arinde uruyoboye urugo dusabe mesaje dusabe mesaje turebe uruyoboye noneho hari kapo yo zitarashakana tubabariza ngo murabona arinde uzaruyobora noneho hari abantu ureba no ku ifoto shawe tubatungu yararuyoboye kabisa utarumva n'ikintu avuga ariko buriya ninde uruyobora reka ndebe icyo abantu barimo kuvuga hano bigaragara nabo barahita babibona barabibona uzi ukuntu abantu amafaranga bari kuyamusabira hano uyu muntu wabivuze ariko ndareba wabivuze bwa mbere si ibyo ko hari benshi babivuze ko ndareba wabivuze mbere umuntu wabivuze mbere urumva umuntu wabivuze mbere niwe ndimo ndashaka mu gihe ntegereje mesaje z'uruyoboye muraguma kohereza akankora interineti muraguma kohereza muratuma agenda ntamubona kubera yuko hari umuntu wamuvuze mbere umuyoboza w'umuturanyi wamuvuze mbere ndimo ndamushaka ariko ndabona mugezeho umuntu wamuvuze mbere n'uyu Pablo niwe muntu wamuvuze mbere ni Rosa wo mu muturanyi yanabaye specific mbere kiramo nimero ze nyine nimero ze zirahari zero ka mc nazivugara bahita bamuhamagara ari niwe wamubwira ngo yatsindiye shan nkuriye abatuye agabane niwo mwohereza si cyane mama ye aramwohereza nta kibazo aravuga ati none nakora mu mutungo utari uwanjye bampaye ubutamwa nkiyongereraho nagenda byagenda gute oya ahubwo abagabo nyine bakunda kugira bije nyinshi yawe azi bije yapanze bitewe n'amafaranga ariho noneho reka ayanjye kereka ngiye kuzana mu gashakoshi nk'ukuntu nabibonaga ngiye ndi kubona ari wowe wamuha make sinzi impamvu ndi kubona ari wowe wamuha make nyine we azibije nyine afitiye amafaranga ari kuri telefone ubwo nabare basigaye adafitiye gahunda abariya mwoherereza oya nyine wenda ashobora kureba wenda n'ibyo ashobora kuyakemuza akabona nyine wenda bitari ngombwa cyane akagira yamuha nyine urabyemera mwoherereze urabyemera mu gitondo murakinywa kidafite isukari nta kibazo papa yidikanda akanyenyeri bagira ikoroni dore nimero ngiyi ariko wibuke ko nyaboneka ndamukubira kabiri ku isi igenda uhereze nanjye untekereza cyangwa uyame nteranyeho n'ayanjye uyame nteranyeho n'ayanjye uhereze untekerezaho nanjye iyi ngiyi yanditseho babu umuntu ni utsi nimubaruyeho niwe ibaruyeho ntabwo niba itamubaruyeho yihombere nyine ubwo haraba yayitiye yihombere hano niho igaragara neza muzayamutsindira amafaranga narababwiye ngo ikiganiro cyaje atari ukubaha amakuru gusa ni ukubaha amafaranga tugiye kujya tuzana n'ibihembo byinshi noneho urumva byinshi cyane mubitsindire hano
izina ndabona handitse ishimwe ubwo niba ari wenyine wejo wundi mushobora kuzaya kora ukabona duha umunyeshuri Bruce akajya kwigira muri rya shuri ry'imyuga twababwiraga ugasanga ibintu bigenze neza ya umaze kumwohereza uranyereka message se ndeba yumwohereje kugira ngo mbashe gukuba warahita kwandikira rakubwira eh wahita nyandikira mbwira yo yakiri data we yandikira yo baguhayisha gusa nkwibutsa ko baherutse kunyiba telefone nakoze swap ubumomo yanjye ntikora sasa amafaranga nagusabira ku buntu wayabonye nimubizi ko momo iyo ukoze swap iba ari idakora nimubizi koko ndako mubizi oya no kuba umuvugiye ariko nabyo ni eh nabyo ni fresh kandi ntago nigeze mbahatira aha dore rero uruyoboye sasa urwo rugo ruyobowe na Kibonke Kibonke se kandi uru rugo rwanjye tumye kamyara ubwo bw'ibyo bintu bihije gute koko urumva uretse wumva abantu message zirimo ziraza ari nyinshi ikibazo zihita zisimbuka uyu nguyu ati hey Peter nitwa Al-Fahid niko barisoma Al-Fahid sha iyo kapo rwose nta gushidikanya umugabo ni uyoboye urugo ni igitsure cyinshi cyane agira igitsure ko yaguvuza ukuri kuno yisuseke wapi nta gitsure agira uyu nguyu ataha Peter ati bimeze bite we ntubibona uruyoboye ni Roza uyu nguyu ati uruyoboye ni Papa Idi uyu nguyu ati mukase wa Idi ni uruyoboye sha ubwo ntubibona kweli uyu nguyu ati hi DJ Film ndabona uruyoboye ari umugabo kuko uburyo arebamo ni Belize ndakwemera cyane Asante uyu nguye ati Papa Idi araruyoboye abirimo neza rwose ati hey Peter turabembera ndi Breze kirehe Mwango yusegize ngo turi ku ishuri biyatwandikiye message kanyisome bye bye ni wowe nari nsigaje gusezera mwarakoze kubana nanjye neza mukagera ubu ngubu ndagira ngo mbamenyeshe ko mpinduye ikigo tuzabakumbura byari byiza ko barana okay fresh sala ibibazo ngiye kubabaza noneho bikurikiyeho ariko biraza nyuma y'ibi ngibi bindi ngiye kubanza mbabaza uribuka umunsi wa mbere muhura yego byari bimeze gute byari byiza wujya nsobanura nyine uti wenda hari kwa kangahe cyangwa hari itariki cyari hari mu uyu mwaka icyo wibuka tu twari wenda kuri hoteli cyangwa twahuriye ahantu tugiye gukina filime bigenda gutya na gutya umunsi wa mbere muhura umunsi ntabwo mwibuka si ngombwa amatariki nanjye wowe uraza kutubwira situation wibuka icyo wibuka bwa mbere muhura bwa mbere duhura twari mu kazi bisanzwe nyine turi gushootinga kumeze nk'umuntu udatanga detayera kumeze nk'umuntu udatanga detayera rero mugiye mbashaka wa muntu umbwira uti ntirambaye n'amasayisi y'umweru urumva inkweto naziteye siraje urumva yari yambaga akabutura akamufasha ku buryo njyana muri iyo situation ati twari ahanana turi gushutinga filime ya runaka abagore nibo babika memories ntunsebye utuntu nk'utwo abagore nibo bantu batubika cyane twari turi gushutinga filime nambaye ipantaro y'icyatsi n'umupira w'umweru n'inkweto z'umweru zifunze yari filime yitwa umupangayi aho ngaho urumva kuri kuzamo neza hari mu gitondo saa tatu za mu gitondo akazuba karaje saa sita zigeze turarya umupangayi ni filime yande yari filime yitwa Umupangayi yari filime. Umupangayi yari filime yanjye. Yari filime yawe. Yeah. Ibaze ko ataranazi kuri nyirayo. Ntabwo yarabizi. Ngiye gukina bisanzwe ntazi. Ninde wari waguhamagaye? Ni umuhungu witwa Alex.
Alex yari yitiriye umushinga w'abandi. Alex yari yitiriye umushinga w'abandi. Uramubonye. Yego. Bigenda gute rero? Kandi twari turi mu kazi. Narakoze bisanzwe nyine nkuko iyo muri muri shoot nyine uko biba bimeze. Ubwo uri kumva uri kunjyana neza hano ibintu byaje kubera. Reka papa ida binyibwirire. Nika papa ida binyibwirire. Nese uwo munsi watahanye nimero yagusabye nimero. Oya. Ako kuko yarayifite yarari mu bahemba. Nyine yo yampembeyeho yarayifite. Ubwo nimero yarayisigaye. Gambera guhamagara bitajyanye n'akazi. Yakubwiye ngo iki? Nubundi yampamagariye akazi. Ari unyihamagariye noneho. Ko ari filime nyine ashaka ko dukorana. Urukundo rwaje kuzamo gute? Niho washakaga. Aho niho nshaka. Nk'uko izindi nkundo ze. Ukobwa nta detaye ataga. Nyibwirira papa yidi. Urukundo rwaje kuzamo gute? Ngira ngo wenda. Ntago nyine ari ibintu bigoye cyane. Ni kwa kundi nyine abantu baba bakorana. Babana mu kazi ka buri munsi bikarangira rero hari imico imwe n'imwe ugenda ubona ku muntu bigatuma nyine umwishimira bikaba ngombwa ko wumva umutima wawe nyine wamukunze tu uwo munsi nta ukimubona ntago wahise umukunda bwa mbere oya yari yambaye nka gutyo se cyangwa yari yambaye bisa oya ntabwo yari umuyisilamu yari atari umusilamu yari yambaye ipantaro bisanzwe agashati kandi koko yabivuze n'inkweto yavuzemo n'ibara ry'icyatsi yaje kuguhindura oya ninge wihinduye urumva nyine hari ukuntu nyine umuntu uba byamaze kujya mu murongo muzima bikarangira nawe abikunze so ntago nigeze muhatiriza kuba umusilamu ubwe wabyishe wabikunze abyishyiramo ubundi twabanye atari umusilamu nsari bisanzwe akajya gusenga mu badivantisti none mwabanye mutabanje kunga indoha nabo icyo gihe byari bitaraba byari bitaraba mwabanye nkande nandera pita ibyo bintu tubyihorere kwe kubivuga ibyo ndabiretse ejo nazaserera nawe ntabwo nabakire ukuntu papa ganiya na mama ganiya babanye ni nkande nande abantu bano nge bamfasha ikiganiro wajya kubona ukabona message zije zimu rugero rw'amakupure y'abastari babanye gutyo munyohereze message ni nkande nandera naye ndakora akazi ko kuzisoma gusa none se mwunzi ndo waryari kugeza cyangwa ntibiraba ntago biraba ariko tubirimo turimo turabitegura umunsi iri imbere ntibura ntiwanakora n'umurenge wonyine nka kigonga oya ntabwo nakora umurenge wonyine ndashaka kuzabikorera rimwe byose ubushobozi bwo kugenda buboneka hari ubuko duherutse gutaha ejo bundi bw'umurenge ashaka turebe umusore ibintu yakoze twavuye dufashe umwanzuro turavuga ati ibingibi ibindi nta bizaba kiboka turimo ideni agomba kuzatwishyura intambara w'umurenge twarabonye ubuse wowe njye nzabitangira rimwe uzabikorera icyarimwe ni umwana mukuru afite imyaka ingahe afite imyaka itatu ariko hari umugabo ngiye nigeze mbona arimo kuvuga ngo ntago urumva bari mu kumubaza ati se leta yagakwiye gufungura nyine igahindura itegeko umuntu akemererwa nko gushaka abagore bangaye ku byifuzo byawe bari barimo bagenda babaza abantu ibitekerezo ati urumva bahinduye itegeko bakaba bakwemerera abantu gushaka umugore urenze umwe urumva wahitamo ko bareka abantu bagashaka nk'abangaye umugabo yarabashubije ati ngiye ntago nategereza leta kugira ngo imbwire icyo ngomba gukora icyo nshaka gukora mu buzima bwanjye ati ngiyewe ntago nzategereza kuri iryo tegeko ribaho nimba ashaka nzabashaka uri kumva ari nacyo nawe nashaka kubaza umugore wawe ubundi ni ngombwa ko abantu bajya gusezera ko mwibaniye neza
abana banyu muri kubarera akazi mugakora urukundo n'urubona ayo masezerano mujya gukora na iki ikibazo n'umugore kibashije ntarya amasezerano yo muri kiko se aya ariyo yose aba ari kujya gusezerana yikunga indoa yaba ari mu rukiko yaba ari ubwo bukwe n'ubwiki ko mubanye neza buranahenda koko amasezerano no kugira ngo wenda buri muntu ayo masezerano adufasha kugira ngo buri muntu akore inshingano zakwiye nkuko bikwiriye ntazubahiriza se ntazubahiriza arazubahiriza ariko ubu amategeko ajemo byibura hagize n'ikintu cyaza kuba yakibuka ya mategeko ariko ubu kibaye dushobora guhita nyine dutandukana nyine biraho akambwira ati caha Ubuse uranabitekereza ibintu byo gutandukana? Uranabitekereza? Byose birashoboka. Ariko ntago nyabitekereza. Nako nyine muri isi ibintu byose biba bishoboka. None se ahubwo jereka nkubwira ikindi kintu cyiza. Tuvuga ko mwana atandukana. Urumva atari byiza aho kugira ngo amategeko azaguma bazirikanyije. Ukabana n'umuntu ubona ko bitagikunze. Ntibyaba ari byiza ahubwo ko nta sezerano ririmo ribagoke ukajya kwiberaho ubuzima bwawe utagumye mu bibazo. Oya umugore icyo gihe iyo muri mu mategeko abafite habarizwa. Afite habarizwa. Wenda simvuze uko ushaka kuvuga ubu. Ubu ko nta hantu barizwa. Oya nacyo. Oya ndabizi nyine ko ntaho. Niko bimeze papa idi. Urumva nyine hari ingingo imurengera abatarabona. Kubera ko amategeko ikintu atumariye nuko arengera uwahohotewe. Urumva ngiye niba mpohoteye umugore amategeko aramurengera niba nawe mpohoteye amategeko arandengera niyo mpamvu rero amategeko abagomba kubaho noneho mu bijyanye n'Imana byo ni itegeko nyine n'ubundi ry'Imana kupure y'abandi ndayisezeranyije ku ntegereka turi mu rukiko ubu mwageze mu rukiko wabona mbabwiye ngo mushyireho n'itariki wabona mbabwiye ngo mushyireho n'itariki y'ubukwe ya kubana rero mukora akazi kamwe mubona biborohereza imibanire cyangwa biborohereza akazi ni iki byoroshya muri ibyo bibiri ninjye uri suri wowe ndikubaza byoroshya ibyo byose uvuze yaba ari imibanire yaba ari uburyo bw'akazi se n'ubidusobanura mu buryo bufatika umuntu yumva ukuntu byoroshya mbo mu buryo bwa mbere bujyanye n'akazi ndinjiza n'abakwinjiza mu buryo bujyanye n'imibanire mbo iyo ndi kuri tere inshuro nyinshi hari ukuntu wenda abantu bakina filime badufata biba byiza nawe ibyo byose ababizi urumva biranyorohereza kandi nawe bikamworohereza abazahuri nawe hazi yego ku buryo aje atazumva ngo umugabo we yari kuri cyangwa se afite n'amakuru yaho ndi uko abameze n'abantu barimo akaba bazi uko mumeranye n'ibiki n'ibiki bikugabanyiriza stress zo mu mutima cyane cyangwa akantu ko gufuha wowe ntago kakubamo oya kambamo ariko ukora ariko rero ariko kambamo ariko nyine nta mpamvu yo gufuha nta mpamvu yo gufuha aranyizera arakwizera none se ubona kuba mushobora kwirirwa na mukazi bidatuma mumera nk'aho ubuzima bwose muba muri kumwe ko nya numva ngo abantu bashakanye bakirana no guhana umwanya ku buryo muri buze guhura mukumburanye utubonye mu kazi wenda nuko utaza kuri tere muzantumire nyine tuba turi mu kazi ntago nta nubwo watubonana umunota umwe cyangwa ibiri ngewe nawe duhagararanye oya yavuze ngo niyo tugeze mu rugo tuba dukumburanye kandi hari igihe udayirekitinga cyane abayobora ari we bwiyakinnye nabi muyobora nk'abandi bose mushyiraho igitsure nk'abandi bose cyane ni irihe jambo aheruka kukubwira rikomeye arimo kukudayirekitinga ukumva abaye too much riremereye nyine ry'umuntu urakajwe n'ibintu udakoze neza cyangwa abakinnyi bose abafite baba ari abahanga ntabwo bajya bakunda gusubiramo ngo bishe ibintu abenshi bakora rimwe iyo muri kuri tera guhamagara ngo iyo amamagara izina mba nitwa muri iyo filime oya ubwo iyo muri kuri tera baguhamagara Rose mwagera mu rugo amagani ya cyangwa ayandi uzi ko muba mufite uburyo mwaporogaramye ibintu byanyu
muba muri serious cyane. Nta filime se yanyu muteganya gukora ku giti cyanyu nk'umugore n'umugabo cyangwa muzakomeza gukina muzabandi papa ide? Filime turazifite turimo turaziteganya. Dufite na YouTube channel yacu yitwa Family Love TV. Turimo turateganya rero gufasha impano z'abakinnyi ariko bataragaragara mu yandi mafilime bakeneye kugaragaza impano zabo. Rero hari serie filime y'uruhererekane turimo turategura abanyarwanda barayibona mu minsi iri imbere. Ugira usubire miyo channel yitwa? Bayita Family Love TV. Family Love TV. Yeah. Uwo bita Rosa na Papa Idi. Mama Gania na Papa Gania. Na Papa Gania. Ibibazo ngiye kubaza murabisubiza mukoresheje urutoki n'ibimenyetso. Kandi murajya musubiriza icyarimwe. Sibyo? Turabikora namaga speed. Twihuta. Ubona uko kuvuga ngo nimbaza ngo giye kubaha ingero kugira ngo mubanze mu bimenyere, sibyo? Ninde witandiye muri mwe ubwo nyine igisubizo kere, niba ari wowe uri rutunga urutoki, niba Papa Idi ari wowe ashaka kuvuga aragutunga urutoki, sibyo? Dukoremo aga practice. Ninde witandiye muri mwe gukoresha akaboko mubikoro yifata aha ko ngako. Ninde witandiye muri mwe? Ninde wambaye ishati muri mwe? Pita ewe wari umuyobozi kwera kugira ngo tubaze dukore aga practice, urumva? Tubaze tubimenye, sibyo? Okay, twagiye sasa. Ninde usinzira mbere y'undi? Ko mutinda se ntagiye kumwica none muri gute icyarimwe mwese intoki zayo zigomba kugendera rimwe. Niba usinzira mbere y'undi dutashubije dutangire. Ninde usinzira mbere y'undi kandi mbere wari witunze urutoki? Okay, ninde ukunda gukererwa? Ese Papa Idi kudatsubiza niwe gukererwa hehe? Gukererwa hehe mu kazi niho bantu bagiye turacyakomeza. Ninde ukunda gusesagura amafaranga? Oya mereye nabi. Okay, ninde warura byinshi? Twese turarya bro. Uretse ubwo mwese biba bingana kumbona mwese murimo kwitunga. Icyiza ni uko abantu batazi ibyo byinshi uko bingana. Okay, iyo habaye guserera kenshi na kenshi ninde ukunda kuba yabitangije? Serera barishobora byose. Turacyakomeza utubazo turacyahari ntago ari twinshi cyane. Turacyakomeza. Ninde ukanguka mbere? Umugore wambaga n'ibirumvikana. Ninde ukunda kubeshya muri mwe? Nawe. Ninde ufuha cyane? Ko nawe wari witunze urutoki rugarukemo hagati. Ubwo ni twese mwese murafuha cyane. Ubwo nta urumva umurenze, urumva umurusha? Mba numva murusha n'abakumva arakurusha. Okay, aha. Ninde ukunda kujugunyanga utuntu mu nzu ugira akavuyo mbese ubwo? Iyo wifata ko iyo yifata niyo mpamvu. Okay, turacyakomeza. Urumva ninde ugira amahane muri mwe? Hawe barifashe. Ninde urakazwa n'ubusa muri mwe? Tubazo twari utwo ngutwo. Nakoze cyane we. Reka turekere aho kabisa. Dushishikariza abantu rero kugenda bagakora subscribe kuri YouTube channel yanyu, hariya yitwa Family Love TV.
murinda gukora seri iko mwatubwiye mwatangiye kwishutinga ntabwo turatangira kwishutinga ahubwo mu minsi n'imbere tujye gukora casting irimo abakinnyi bashya gusa bataragira filime nimwe bakinamo cyangwa se bakije muri filime ariko zitaramenyekana nyine tuzamura amazina yawe abantu rero mwumva mushaka kwinjira muri sinema urumva ko casting bagiye kuyikora ahubwo abantu bakurikire he bazamenye yo casting call ni muyikora ni muhamagara abantu kuza muri filime babakurikire bazabirebera he bazabibwirwa n'iki baraja kuri Instagram barabonaho Papa Idi official cyangwa se Rosa cyangwa se kuri TikTok ni Papa Idi n'ubundi ubwo noneho batwandikire ubundi tuvutube twavugana nyine bazabona na fishi bazabona amafoto yamamaza yo casting na nimero za telefone zaba ziriho ya okay aho ni sawa cyane reka rero tubashimire cyane kuba mwaje mu kiganiro cyacu ubwo ngubwo wenda n'ubutaha nitubakenera tuwizere ko tuzababona na message wagenera abafana bawe turimo tugana ku musozo Rosa abafana nabagenera message yuko tubakunda cyane kandi turabishimira kandi turababwira ngo bagende bakore nyine kuri subscribe kuri YouTube channel yacu ya Family Love TV. Nuwe mukinnyi w'umugore cyangwa umukobwa ufata nk'icyitegererezo mu Rwanda Rosa. Icyitegererezo. Se ko ari be ni hafi ya bose. Tubwiremo nka batatu. Batatu. Nuko batakigaragara cyane. Harimo Asia, harimo no ushaka kurekera abo ubwo bose urumva badahayije byo yende wahereye kuri Asia ubundi wo wahereyeho mbere buri aba ariwe ndanamushuhura iyo nshaka kubona guhagaritse mbere uyibereye muri Amerika muraziranye se yego ni umushuti w'umuryango cyane kuva kera ni sawa cyane ese mumaze igihe kingana iki mubana wowe mwebwe babiri urumva ni imyaka itanu imyaka itanu felicitasiyo imyaka itanu ni myinshi aba ari akazi katoroshye kuko njyewe buriya mba numva ibintu byo mu rugo ntaranashaka mbifiringa kabisa ndetse n'abahungu muzi batana abagore batandukana n'amafoto y'ubukwe batarayabaha cyane ampaye inka tubishimira Imana wari udushya hari uwagiye ngo agezeyo ngo asanga ngo umugabo we ngo yayagakunda kumubwira ngo ngo yayamubwira ngo ikera we nawe ngo ari wowe wenyine mfite mu buzima bwanjye ngura byose byanjye umusore ngo akunda kumubwira ngo uri byose byanjye umukobwa ageze mu rugo asanga imodoka yagendagamo n'iki n'ibyo yamwerekaga byose ntabyo afite ntabwo ari ibye umugore aramubwira ati se ibintu wayagunyereka byose wari ufite byagiye he atari bose we ntabwo najyaga nkubwira kuri byose byanjye ati hari ikindi kintu nari mfite koko si byari wowe ariko umva ko yamubwije ukuri yamubwije ukuri rwose umukobwa rero abafashe inzira aritahira ati uru rugo se umuntu ubwo yakundaga ibintu nyine ntabwo yakundaga umuntu yarubamo gutya aha ubwo abantu rero bashaka gukina filime bari barimo kubimbaza hano no kugenda bakajya kuri social media zabo bakabakurikirana ubundi mugategereza iyo casting call tunasoreza anga rero mbashimire mama Gania na papa Gania cyangwa se Hero niryo zina rya bwite umugore hari izina rya bwite nirihe Ivete ni ry'abantu benshi bazi. Yes, ubwo Imana ikomeze ibafashe ibagure mu kazi kanyu. Iracyari Sunday Choice Live nizere ikomeze neza cyane.